nje mu mutwe wa FRDC na nabari abawagina no kuvuga ngo uburyo bajemo ngo baje bambaye ziriya za night vision ariya na marinette y'ijoro yego y'ijoro atuma bareba baza bafite intwaro za silence zitavuga kuburyo abari baraho ngaho nabo basa ngaho batunguye uburyo yari igitero cyagenze ni ukuvuga ngo bafashe icyo bita sheringi kuminja ibisasu bakoresheje ibifaru n'imbunda byaturukaga ruguru aho bita za kagusa na za yesu kagusa noneho batangira gusheringa abandi bakurikira ya kwa gusheringa bitegura kurwana n'abandi bari bamaze kubageramo ariko nkuko n'abayobozi ba M23 babyemeje bavuga yuko ngo ubundi gitero cyaturutse mu cyerekezo cy'ibirindiro bya yase bakeka yuko wenda bashobora kuba barafashijwe kuko bavuga yuko ngo bari abantu bashobora kuba hari abo bari bari barabitse mu kigo cyabo hari abo bari barabitse mu kigo cyabo cyagiye haba urugamba y'umuhanzuro ibakura muri kariya gace ngo hari abasubiyeyo bashobora kuba baragiye muri kiriya kigo bagasigaramo abandi bakiruka bo bakibwira ko banesheje umwanzi ubwo rero M23 ubwo ntibigaragaza yuko M23 imaze kurengwa n'amayeri y'urugamba ya urebye harimo amayeri menshi muri ruriya rugamba menshi cyane kuko urumva bo bakimara kuhava bahise bava vuba vuba bahita bafata abazarendu babazana aho ngaho ku buryo bwakeye nka saa moya abazarendu bamaze kuhagera bamaze gukaba byitwe yuko aribo barwanye abandi bagiye nta kajorite zagaragaye ku ruhande muri icyo gitero ya M23 yaratakaje bigaragara rwose kuko uburyo batunguwe bararashwe bigaragara uretse ko nanone na FRDC nayo yaratakaje kuko mu makuru twabwiwe n'abari hakurya hariya bavugaga yuko ambulance nazo zatwaraga imirambo n'abakomeretse zanyuraga isake zerekeza mu mujyi wa Goma urumva rero gusakirana kwa bose baratakaje ubungubu M23 yahise ihava isubira inyuma ibirometero nka bitatu gusa isaha n'isaha ushobora kumva nanone rwambikanye kuko ikigaragara cyo kari agasozi kari sitarategike kuko uri kuri gitwa ashobora kurasa mu mpande zose zo muri Masisi ubu kugeza uno munsi wa none nta mirwano ihari muri ayo masaha imirwano irahari ahitwa Tongo yazindukiyemo uyu munsi yazindukiyemo uyu munsi gusa hari yawo nta mirwano ihari ariko bari kurwana ahantu henshi ni kumva Tongo nkumva Nturo nkumva ngo Munyiragongo ngaho ngo kibumva barashe ibisasu biremereye kumva imirwano iri ahantu henshi rero urumva bagiye bataka mu mpande zose zitandukanye bisa nk'aho ari ugucanganyikisha gutesha umutwe M23 mu bice bitandukanye Tongo ni muri Rucuru ejo barwanye bita Kinyandonyi urumva mu gihe hari imirwano hari za Kirorirwe na Kinyandonyi yari hari gusa Kinyandonyi we M23 yabashije kwivuna umwanzi wabo nubwo hari aho yabashije gutsindwa igasubira inyuma ariko nawe soma kuri niba Rwanda Tribune bavuga ko hari agace kari gutegurirwamo urugamba ngo rukomeye rwo kubohoza Bunagana naho ngaho za Kinyandonyi kuko ni hirya za Kicanga kuri akise yerekeza za Nyamirima ni ku mupaka wa Uganda na Congo ubwo ni anako gace umunsi w'ejo nibwo bari bari kuharwana ariko nanone hashobora kongera kwaduka imirwano kuko bari gushaka kugira ngo babone iriya akise ishobora kubageza Bunagana unyuze Rucuru nanone urumva yuko nicyo cyerekezo gusa na Tongo nabo bashaka gufunga uriya muhanda uva Rucuru ujya Masisi harya aho uvuze ngo ni Nyamirima yego harya ntihaba ingabo za Uganda ziri muri uriya muryango wa Afurika y'Iburasirazuba kiwanja niho ziri Nyamirima ari FRDC bivuze ko ingabo za Uganda nazo zagumye mu bigo rero bagumye mu bigo n'ingabo za Sudani yepfo muri akise zose barimo bararwana
awe EAC yagiye deploying. Hariya se hariya watubwiye aba baje ngo baba komando bakarasa M23 baturutse hafi y'ibirindiro bya EAC. Ibyo birindiro biriho nde? Biriho Kenya, biriho Abarundi, biriho nde? Birimo abasirikari b'Abarundi bari mu muryango mu butumwa bwa EAC. Hanyuma ongera umbwire ba basirikare b'Abarundi bivugwa ko bari mu mirwano nabejo bararwanye? Yego, bo bari kurwana buri munsi. No kuvuga ngo uburyo Kongo yahinduye strategy zina y'intambara yayihinduriye muri mu bazalendo. Uvuga ngo abazalendo nibo bari kurwana, ariko nuvuga ngo harimo bose barimo na FRDC bose barimo. Ni strategy bahinduye. Reka tukureke rero ubwo uraza kutubwira ido n'ido uko babwije ikibe cyahindutse ku mirongo y'urugamba aho ngaho.